Murumve twana twanye n'abarazuruku. Murarugire intego mwese aho mujya hose, babere umutako mwiza urubarangarama ntwari ndani. Kubana akaramata rero ntabwo ari ibintu byoroshye, ariko Imana yaravuze ngo si byiza ko umuntu aba wenyine. Ngiye kumuremera umufasha bakwiranye. Tubisanga mu gitabo cy'Intangiriro, umutwe wa kabiri, umurongo wa 18. Nicyo gituma umugabo azasiga se na nyina akizirika ku mugore we. Aya magambo ubanza abantu batayumva neza uburyo akomeye. Umugabo azasiga se na nyina. Tuyasanga mu gitabo cy'Intangiriro, umutwe wa kabiri, umurongo wa 24. Gusiga so na nyoko bivuga iki? Ntabwo ari ukubanga, nta nubwo ari ukubirengagiza. Ariko njya mvuga ngo iyo abantu basezerana kubana, nta muntu usezerana ngo nzakunda data na mama akaramata. Oya, aravuga ngo nzakunda uwo twashakanye akaramata. Nzamukunda igihe cyose. Kandi iyo ugiye gushyingirwa usiga so na nyoko, si uko utabakundaga, ahubwo navuga ngo n'indi ntambwe uteye yo kugaragaza ahubwo niba wararezwe neza ukagira ababyeyi bagukunda, rwa rukundo bagugutoje ugiye kurujyana mu rugo rwawe.